urukundo gukora YouTube turi kumwe nabaze nsanga abanyarwanda none se urashaka divorce sheri wamburi ukava hano ntabwo nshaka kukubona nubwo nshaka kumbabarira rero sibyo ntabwo ushaka kumbona ndara nese adura mu nzira ntabwo uzajya mvugisha bariko bikende mbere kumbabarira cyane ararize koko biri seriye niba ufite umutima wa kinyamaswa ugira ngo n'abandi niyo bafite Hello guys, hello ndabasuje nanone ahantu uri hose ubwira mugenzi wawe kutimurike uyu munsi ntabwo nshaka amahoro ntabwo nshaka umutekano ndashaka akaduruvayo ndabasuje aho muri hose ku isi Amerika Burayi mba umunsi namenye ubwenge nahereye ku ba diaspora bene wacu abasuje bari USA abari Canada bari Amerika USA yabari Amerika iyo bayita imbogo ubugiye uvango hello guys this is guys ndabasuje rero bari muri Asia especially Korea Majyepfo hariyo bintu tuziranye India twarabanye murabizi muri abantu b'abajama China ndabasuhuje muri za Saudi Arabia Qatar ahantu hose tugarutse muri Afrika Burundi tugarutse muri bihugu bya SADC za Malawi za kugeza South Africa hose muri abantu banjye murabizi kandi giye yonje ni gutya nta mahoro nta mutekano ubu Carine araryamye ibitotsi yashyizweyo yagejejweyo ngarangije imirimo ngiye se natuma sinzira usabaza ngiye unsinzirana ntibishoboka ntibiba guys rero numva nshaka guteza akavuyo mu gihugu reka mbibariza akabazo ibaze ushakanye n'umukobwa cyangwa n'umugore cyangwa akaba ari umukobwa ashakana n'umugabo mukamarana igihe cy'umwaka n'igice fiancé mwaragize imyaka 6 cyangwa 7 after that akakubwira ngo nyine it was not real ntabwo byari riyo nukuvuga ngo yari arimo agutestinga ageze abona ko bitari ngombwa ko noneho ubukwe proposal ibintu byose byari fake murabyumva gute ko kantu ninkamubwira nikamukora guys tubanze tubyumvikana iyi ni prank ntajye umuntu byegereza umutima amagambo yose avugirwa mu mabi muyihangane ameza muyihangane tugiye gutestinga ko agira kwihangana icyo nicyo kintu cyonyine kigamijwe icyo nicyo kintu kigize gute kigamijwe abantu bahita bandika commenting n'ubundi ngo murakarya amandazi mukajya muzana ibintu by'urwango muri famille yacu guys rero arasinziriye giye kugenda setting camera fresh ntuje ariko nanjye ngiramo ubwo ku kantu nkako bibaza nk'ubwo binsabye kujya bambarire ntanga imitoma kujya mujyana na Dubai kugira ngo imitoma ifate neza kandi abantu muncuka ngo timu ngo turi inyuma nta nubwo mwamfasha katurebe guys giye gusettinga kamera mubyutse mpita mubwira ikiri ku mutima kubwira kali ku mutima niga akabantu mutazi ko nzi kuririmba mucange ni box turongera mu kanya 2000 years later so uzinzi
che bite Asonda tukwiye gufungura ukwicisha mbega mbona izuba riva wanditse niba bise bakonja wanditse ureke none se ako ibyo byukunganiriza Sheri ntabwo dufite umwanya uhagije wo kuganira kuko nibyuka ntabwo ndi bube mpari nkumva barenga ibyamira kuko ninaniriye byuka hari ikintu gikomeye gikaze nshaka tuganiraho ako ntabwo uzi umuntu wavuze ngo kubana ni ukubangamirana ntarumva uzi kumbangamira oya ndaje ngo tuganire kandi ni ibintu by'ingenzi ntabwo wari gutegereza nkabyuka njye wagenda wanditse kumubwira nshaka kurira nisohotse kumbangamira ubu ngubu ntabwo amasaha yose mfite ubu ntabwo ndi bubyuke ubundi ushobora no kubyuka ntagihari wagiye heza ko nzi ko uyu munsi nta gahunda tararuka njye Uganda rimwe wazakukoropesha inzu ntagufashije ukoza ibyombo ntagufashije ugateka ntagufashije ugakora ibyumba n'amadushe ntagufashije warangiza ugateka haciye ejo ndi kugufasha uzumva umunaniro ugufite none reba ntwengereye neza agatotsi kaje ngiye kwisinzirira ngo fyo none zubwo ibyo tuvuganye urabyemeye rego uranyuriye ndabyumvisha ariko icara neza nintanga umbwira ubusa shano usanga ari ubusa ubwo ni umuriro biteye ubwoba urambwira mu mbiri kugira ngo ibitotsi byanjye bitagenda ngiye rwose boba yakora nka twadukurikije two kugenda kuri toilette sinzire mbwira ubundi se sinari kumva ndyamye ariko ubundi ubu ni ngombwa ko iminota 2 nari ubundi amatwi yanjye ndayaryamira ku mana yanjye ubu sinari kumva nabyutse eyo nibwo sawa umva nkubwire sheri tumaranye ari igihe kingana iki nahise ushaka gufeta anniversaire y'umwaka kakanya nanone nasanga ari n'agahinda mbwira wowe nsomye na plaque z'igifu shashari uko ni ukubangama ibi byita kubangamirana iyi n'ubundi munyarwanda rero kubana no kubangamirana kandi nzakwishyura umva mbwira harya tumara igihe kingana iki tumaranye igihe kingana iki dukora iki tubana tumenyanye ntakicyenda iswe kari myinshi ibintu bihungira hera n'ibiki suhunga shara beshya 2016 twamenyanye na 6 se 2016 na 5 bakundana na 16 nibyo nari nibo kuba yaba ari nk'umunani basi total tugwe yabigeze 2024 yageze ugiye kugera we none subundi nkubwo byo nibyo njokereje mbaro umva nkubwire ubwo byaba ari byo mbanze nkubwire ufashe umwanya wawe urabyibuka tubaranyine muri Tanjawuru habaye iki urabizi ko abajama benshi bagushaka noneho kiya abajama turatega tujya muri duel ura mu cyari cyo kupezanya kuri munsobanurira sarya ntabwo ngenzi cyongereza kumva wewe no kunsemurira urumva numva mbwira hanyuma segonde bane cyaro batarimo kucyumva noneho cyende babwira nti cyenza mutsindira none nzari ibintu by'ibigoryi by'ububrage birangira uguye murabyuka ko cyagiye nakubwiye ngo dukundane ukamakanira nk'ijisha nk'aho ko nabizi nkagutwa ngese ubundi wanarije mu mutwe urumva ari kunkatira kuri ya nkamarwa nkamutegereje cyane ko ndi muri duel nyuma yaho hari amafaranga twe twarashyizeho hanyuma neza ndumva utangiye kuvuga ibintu bidafite bayita histoire hanyuma nyine no rero
birangira umbwiye ati tukundane none cyagiye ugarutse nyuma y'umwaka ndabyemera ariko nkumva urukundo ngera utandimo kubera ko amafaranga barayanyihereye ndayariye sinzi niba ubyibuka hari igihe najya gusohoka nasangamo hari kuri hoteli yaho urayibuka noneho numva urukundo nanjye ruzanzamo birarangira tugira igihe cyo gukora ubukwe nibaza uriya muhanuzi waduhaniriye Uganda bari ari mu mwuka cyane ko yabonye duhagaranye akavuga atanu baraberanye ntabwo kugeza n'isaha ndashaka kumva icyo ushaka kuvuga noneho rero iyo histoire yose yo mu Buhinde noneho najya kukwikuraho nkabona uri mu kwakwishe nkaceceka birangira tukoze ubukwe mu buryo nyine nanjye nasobanukiwe shashi rero kandi nkubwira urabizi ndabyanarije ntekereza narebye ijambo ry'Imana nsanga ko abantu babeshya batazajya mu ijuru cyane iyo barijyamo byabasaba gusemba zikomeye noneho ndavuze nti ibintu byose nakoze nsanga byari fake ndakureba navuga nti hatarajyamo n'umwana dufatirane tuhagarika ibi bintu abantu kuri YouTube birirwa batubona ngo umugabo n'umugore icyo bintu kiveho umuntu ahitemo diri n'undi ahitemo kuko genda byanariza abona it's too much kabisa urumva ikintu ubundi mu bima cy'ikintu bishingiye bibi byose ndambiye kuba mu kinyoma mbese tuve muri blague tujya mu bikorwa nyizi turabona agenda imara blague none se wowe watekereje gupanga ubukwe ugendeye kuki ugipezanya ukiri nagwe uko wa mujama urumva duherekeje Bruno urabyibuka duherekeje Bruno ni Bastani nago uwo mujama ni Regis ndamwibuka nuzi ko namubwiye ngo urumva naramubwiye ngo ngiye nzakora ubukwe 2019 igihe twamarikiye nka 2018 arambaza ngo gukora ubukwe nandese ndamuganize uri ngora ubukwe nande ntaguzi yuko hari umukobwa carine hari nyine ashaka kunyereka ko bitakunda ngiye nabikoze ngiye ngo mwemeze cyo umuntu atsuze uvuga ngo watekereje ubukwe kubera ko regisseur yakusu nabandi nkabara abantu benshi bavugaga ngo ntago ngakajama ngo ntago carine ngo bakora ubukwe ngarimo arakabeshya ngererere cyewe kibura urabizi nkunda guhangana nta muntu ushaka kuntsinda niba bavuga ngo tujye kwijuru kumanura izuba naryigiza hasi wenda mwese izuba rikabica ariko nkakwemeza ubanza unarwaye no mu mutwe sonzi se ngiye ko urabizi ko ndi fighter ku buryo se uhangana kuri urwo rwego na ariko ndabyanarije ndavuga nshaka kukwicara future akoze ubwo waretse imikino hanyuma gise cyo gufata se y'ibwoba winesha umutwe sobanurira neza niba nkifite ibitotsi niba bimeze bite ntago ndimo numva ngenda umva tekereza ko byose navuze waba wagize ngo nukurota ntago ndimo numva neza nyine nsobanurira ngo habaye nyine general muri rusange no kuvuga ngo nyine nsobanurira ikiri fake cyari cyo byose ubukwe urukundo gukora YouTube turi kumwe nabaze nsanga abanyarwanda none se urashaka divorce ubundi wagiye ngo buriya muretse birane byo mu bipapuro basinya ukeka ko ku mitima y'abantu batabana ari fake ntago bari divorce none se mbaze no mu murenge byari fake nyine n'ibipapuro dufite nta hantu bya register urabona hari ukuntu bajya kwa register ku murenge ngiye nanze kujya kubikoresha biba bindi wanumaga yari fake nagenda nkazana ibya fake kubekera na register cya gipapuro badusinyisha ariko ko bajya kwa register mu irembo ntago nabikoze kugira ngo bitazankurikirana iyo ibintu byageze mu irembo ntibiva no nasezeranye n'irembo jewe kuko niba nta mugabo mfite ubwo nsezeranye n'irembo yigo nicyo bishatse kuvuga bijya gusa nkabyo Ashe wazi kimbabarira umbwira nk'ikintu wumva umbwira ubwoko bw'urumogi ku mugani wawe wakoresheje urumva umbwire unsobanurire urumva unsobanurire umbwira uti ngiye nasaze cyangwa se wenda hari ukuntu mu mutwe bitari kugenda neza cyangwa se umbwira uti ngiye hari ahantu nanyuze barandoga cyangwa bamaye mbwira ikibazo ufite mu mutwe wawe
unsobanurire ikibazo urumva ibi byose byakomeje biba ngenda numva ko urukundo hari igihe bavuga ngo ruraza ariko ngiye nk'imo ndarushaka nkarubura ari njye nawe ninde waterese undi ninjye waguterese niso ntabwo wamaze umwaka waranyanze nyuma y'umwaka ntabwo naje nkagusubiza nyine kuki utavuze uti ntabyo nshaka ntabyo nkeneye noneho erega umenye ko barabajana bakireho amaropisi 30,000 uzi bora kuno yatenge buri muntu 5 abo para abantu 6 umva ngaha usohoka ugende ureke kunesha umutwe ahubwo ndiba ndibaza turabigenza gute wajyaga kubikora uzi ko uzabigenza ute wowe nyine wowe amagara fata phone uhamagare famille yawe tuno batangiye kwiga process umukwe kandi wari warabaye umwana wabo fata telefone bibabwire njye najya kubabwira iki kundeba se kunkanurira nk'injangwe ugiye gusimbuka fata telefone nawe ubihamagare Ibitotsi birashize se byashize fata telefone uhamagare va mu bitotsi ubungu fata telefone nawe uhamagare n'ababyeyi bawe nawe ubabwire uti ngiye burya narakinaga ntago mbirimo ubibabwire igira vuba ahubwo nje ntacyo mfite cyo kubabwira ninjye wazanye iyo sije higo kandi urarwaye sharire umva ntago urimo kunyumva none uragira ngo nkore iki ngewe wewe wahamagara ubabwire komara stress rega n'abantu bakuru bashobora no gufasha mu bindi bintu bahamagare nawe sibyo ngewe wiza kunyoza ubwonko akakanya nta nubwo ndashyira ubwenge kugenda umva ntazi n'ibyo urimo unanambwira wifata telefone ubibabwire none uze kubinyumvisha nyuma nabo bahamagara babinyumvishe wamaze kubibabwira je ntago mfite mu mutwe wo kwakira ibintu bingana gutyo babarira rero fata telefone ubihamagara ubibabwire je nta kintu nshaka kumva nta mbaraga mfite zo kubyumva nta mbaraga mfite zo kubyakira rwose ntakubeshye ndumva nacitse intege so mbabarira rero ubihamagarire ubabwire uti burya narakinaga nsumva nabisobanura gute abantu bakuru mbo wahamagara wivuga nabi rega bongiye ndeta nahita mbigiciba kikanimba hamagara nkabwana umukobwa wanyarananiye nibwo buri nyine nabisobanura nkuko nahamagara ati jari karananiye cyamakinga sense ntarafata n'uruka mu mbiri ngo mbabarira ndumva ntagukeneye ndumva mbabarira pe sibyo ntago nkukeneye mu maso yanjye mbabarira ube wigendeye ubanze nk'umwanya urumva hakose ikindi banza kumenya tunatandukanye ntago bivuze ngo tubabanze n'ubu nanye bivuze ntago turadura mu hano kansuza nawe uzamena nk'abandi bahora mu nzira akata yatsa kirukanga adasoje umuntu tukara ubupagane nabwo shari mbabarira usohoke hano please mbabarira uve hano ntago nkeneye kukumva ndumva nashaka kugira ikintu numva sibyo bawigendeye ngere urugendo rwiza pe bugiye ndumva nta mbaraga mfite zo kwakira ibintu byose uri kuvuga niba ari uri kugira ngo ndote ntago mbizi mbabarira sibyo bugiye genda igirayo urarize shema wamubiri ukava hano ntago nshaka kukubona nubwo nshaka kukumva mbabarira rero sibyo ntago ushaka kumbona nese wadura mu nzira ntago uzajya umvugisha mbabarira umbwire kuri gukina pe sibyo mbabarira umbwire kunyinisha mbabarira umbwire kugira ngo wumve ibyo mvuga mbabarira umbwire ko uri mukina nyine mbabarira uba ari kumbwira ko ndumva nta kintu nshaka kumubwira uve hano ntago musejeri urize kandi nanzi ko ari ibintu tugiye kuganira kugira ngo uzafondinga aho utashize igihe kinini warataye umwanya mbabarira usohoke ugende imbere mbabarira genda urarize koko biri seriye niba ufite umutima wa kinyamaswa ugira ngo n'abandi niyo bafite senga wirira basi wirira uyimpamagara shiri wawe girayo mbabarira wirira basi niba warakinaga niba ibintu byose yarakinaga mbabarira abasheri wawe uri hano vamo mu buriri ndirukanwe se
ubuze ni umugabo wirukanwa cyangwa ni umugore wirukanwa? Babarira amahoro ariko. Nkurekere uburiri bwawe da. Genda nyine ntabwo nshamba. Baramfasha ku mwanya wo kwisengera mvira hano. Ugiye no gusenga se? Babarira ca hano. Igira vaho se. Kareka mbari bigenda none. Uragenda nibigenda. Kareka ngoreka ngo umwanya tekerezeho. Yere ko numva ndabohotse ntago mashaka gukora ibintu bitagize tari muri gahunda. Urasohoka ntusohoka? Ese gukora uragira ngo ngende ugiye gukora iki? Ugiye gukora iki? Ngewe nyakubana nawe narasenze sibyo? N'ubu ndashaka gusenga ngo mbaze niba baraguranye cyangwa atarari wowe genda rero babarira. Batete tugasengana. Nta kintu ngushakaho n'iki. Cyangwa gusenga barakora kubwira ngo Imana ati Imana iki kintu kinyice. Nimba kinyenze kigenda. Cyangwa kintu ngushakaho na kimwe nta bufasha na bumwe n'ubu. Nanjye ngushe. Mvira. Mbabarira umvira ha umwanya wanjye ntekereza. Shiri nakubeshya gasore. Sorry babarira. Ntabwo nzongera gukina imikino basi. Sorry babarira. Bitari ibyo gukina. Babarira. Love you. Shiri wirira. Sorry. Uba wishimye. Babarira. Sorry ntabwo nzongera kubikora. Sorry. Ngewe ubu bwa mbere ntuganye umusa niyo mikino yawe. Shiri wambabarira. Ntabwo nzongera. Love you. Mbabarira. Ubu bwa mbere n'ubwa nyuma unzanaho iyi mikino. Ntabwo nzongera sibyo? Niba ari nibyo na pranka ziveho hano muri runo rugo uzashaka ibindi bintu uzajya ukora. Sorry. Ntabwo nzongera sibyo? N'ubwa mbere n'ubwa nyuma hano h'amafaranga nizeye ko tubisezeranyije. Turarabiye. Ko mbabara ntabwo nzongera sibyo? Urababaye? Kumva nta isomo. Shiri wirwana kamereriwe. Njye sinari ngiye kurwana ko nari nigendeye. Ubwo urumva nta sano ufite ngo urababaye ho ya none ndishimye. Igira n'igendera kwizanira kujejene. Kamuzanira sibyo? Guys, ibintu byari imikino bibaye seriye rero. Abantu banshuka team yanjye ngo turabiretse ibintu bya prank. Barambwira ko umbyukirije kugira ngo ndize umbyukirije kugira ngo unteshe umutwe. Shiri
Franka twaziritse basi sibyo ngo suza abantu baje ubu bwa mbere n'ubwa nyuma hano habera Franka kundeba se ngenda byanzuye n'ukuri ko se ni umva nyine ugiye gusuza abantu banje muri Franka ya nyuma na muri garderobe nashyize agakoresho tukubyegereje umutima ntabwo uzi ko ujya nshyira hasi nanjye sheri ibyo ari byo byose ntabwo ndakora ubugome nk'ubu ngubu ibyo nakora ibyo nakora byose ibyo nagira byose nta hantu bihuriye n'ibyo ukoze wowe ubugome oya n'ubwana bwiza ukwiye igihembo cy'ubwana bwiza nta kintu ufite ubwira abanyarwanda ntacyo mfite pe rubabarira uvuga ngo ndakubabariye imbere ya kamera cyangwa unyangire aho kugira ngo mbabeshye gazi ngo ndamubabariye ntabwo nabyemera ndamubabarira ariko namaze gutekereza kamera niba ndakubitwa njye ntabwo mbeshye se ndabanza ntekereze nshyire ubwenge ku gihe ubundi ngubabarire aho ku bungubu njyewe wimfatirana winesha umutwe ntabwo ndabyakira nta mbabazi urabona rero nkuriho kamera nsaba imbabazi inyuma se oya wayikuraho utayikuraho urabanza ndeke you know I love you ngiye kukuririmbira ijambo ry'Imana rivuga ngo tubabarira ijambo ry'Imana riri gutinyuka ukarizana hano wawe naguzwa muri kiza bavuga ngo tubabarira abanyabyaha ukora tubikora ubuse uzajya gusenga utababariye niba ari na timu yawe yakubwiye ngo ukore no plan iyi prank ni my idea niba ari mwe nimba ari umuntu wabimbwiye yandike ni bogisi Imana bababarira ari prank mba natekereje njyenyine kuri crazy idea zanjye urumva ese ubundi utekereza ko njye ntayitekereza ko n'ubugome ntabwo nabugukora ubu utekereza ko njyewe ibintu by'ubugome ntabizi ntazi ko bibaho ako gukabya nabyo ntabwo ari byiza basi so bawe mbabarira ntanaguhonda noneho ubu ngubu ngo nkuramo iryinyo rimwe ndikoresha igize ko nta n'amafaranga yavamo by'ubu uravuga ngo ndi fake simenze ntacyakoze reka mbabwire niba ariko mwamushutse nta muntu wanshutse nimba ari umuntu wamaye ID abyandike muri comment Imana irabareba ubundi iyo nafashe video yanjye kamera nkayitsimba ahantu inyuma y'imyenda mukuru bambizi ko ngiye gukora mabala nese ubundi basi iyo ndeka nkiryamira ukahaza kubikora mbyutse nk'ubu unyiciye ibitatsi unyiciye mudu kamera nivo ndeta kupita umutomo shari uwo mutomo wawe njyewe noneho ubu ngubu nonaha ntabwo nshaka kubyumva ndashaka kubanza gutekereza ubu wamuganitse nsanze ari byo byari ibyo nyine sorry ntabwo ari byo nawe gufata ibintu byo babere muri prank ngo byegereze umutima ko byamaze kuwegera se wabiwegereje uragira ngo bigende bite izina rya Yesu vamo ariko njye manza mfite n'umugabo mu comedy ubu Chere na abantu mukuru rira urakoze cyakora nta kindi nakubwira vuga ngo urankunda niryo jambo nyine vuga ngo irabe Cheka nimara nko kugukubita nk'uruntu mba ndishimye ngo nkubita bivuge birangira Ngori kubivugisha umunwa ntabwo ndi kubibaza bizashirika nkubwire n'ubutaha n'ujya gutekereza prank ugire ibintu byoroheje ugire ibintu byorohereye umutima byoroheje nyine ni ukuri ko Imana nari nirambitse numva naniwe mvuga ngo nje kuryama isaha kandi nabivuze n'abantu bo muri timu yanjye bancuka ubu ngubu nibikomera ntago baza kungira kumbi banagushutse se oya nta wanshutse urumva numva ukuntu nabitekereje nabikoze nanjye ndavuga nti ubu ngubu hari umuntu muri timu yanjye uba yumva nakora akantu nk'aka kandi mwuka numpera ntago bantabara
cyane n'uwagutabara kubera ko ngewe urwego ibintu bigejejeho ntago ari byiza. Kuva twakora prank isi gukomye. Nciye n'intege mu buzima nta nubwo nzi ko nzongera gutekereza future. Ubu ndi gutekereza. Nese ubu ngubu umwanzuro wa prank wakuyeho bimeze bite? Ko mukanya yaravuze ngo ntazo ushaka. Prank zavuyeho byo rwose shaka. Turadukora iki ngo duhe ID? Ushake ibindi bintu. Sagiye gutetse. Nabyo ntacyo n'ubundi hano sinsiba kurya. Urumva? Gose. Bari mukunda prank iba yanyimana. Niba ushaka prank ajya ukora ibintu biromantique, ushaka utundi tuntu ukora twiza turi aho ngaho unkureho ibintu binkomeretse umutima rwose. Mvuga ndashaka pafu pafu. Pafu pafu ubundi usanzwe utayibona. Wenda ujye umbwira uti ngo nuyimere nk'ara hejuru y'amabati. Aho ngaho niho bifite. Wa muntu yaje gukura. Reka mbabwire ngeno. Tubwire. Mbabwire. Tuzakora aho tuzagenda mu mujyi muri kwa Rubangura. Ntakubwira icyo uzayinyakira ushaka. Icyo ntashaka ni ibintu bikomeretse umutima. Please. Rwose. Shayise prank ubundi komeretse umutima nkoze. Ariko utekereza ko ari yanshyiremo imiyaga? Ni hari ya nyine yagukomerekeje ntago ari ngiye. Nyine ibaze nawe nta ibintu byose. Kari akara kuriye. Ntabwo hari uramuzi. Ngo rega wanarusohokamo nkaruguma. Ntabwo ibyo bintu nabyibagiwe. Siko prank zizankoraho. Ibintu byose ibintu bya mu mezi 6 ashize uracyabyibuka sheri. Kwagireka inziga. Nabyibuka ariko rega hari umuntu ukubwira nabi ukabyumva. Bikakugumamo. Waje nanamubona nyine yashushe kagaruka. Nubwo biba byari prank nyine ariko n'ubundi bivuze ko iyo hakubaye ikintu tubitekereza akantu yakubwiye mbabarira rero rwose ushaka ikindi kintu ukorera abanyarwanda. Ushaka ikindi kintu ubwira abanyarwanda ntago wabura icyo ukora. Si urwabwa kuri pastor ujye ubabwiriza. Ajya azababwiriza urumva ababwira ijambo ikigwa. Haleluya. Ijambo ry'Imana ravuze ngo. Yatiyo mitwe yawe nayo nshaka. Yohana wa mbere 18:18 aravuze ngo Imana turayikunda kuko yabanje kudukunda. Haleluya. Sheri mbabarira nunesha. Uko nyine mpaye mvuga kuntu yasagira neza. Yes. Ban mbere yo gufashwa amaturu. Ngaho ni mwibaza. Nibyo nari ngiye kuvuga. Sintereye kuzaba igisambo cyambura abaturage ngurumbu pasiteri. Nese muri Bibiliya harananditse abarewe ntago baribo barabakire. Genza umurebe utakize. Uko mpaye gushishana. Abantu boreza amafaranga nzamuke kanyarira. Ujya kubasengera. Kandi wewe warisengeye. Ko ntago ari sawa ariko. Kandi wewe warisengeye. Karakantu ko kwishiza umuntu ngo umujyanire ku musozi ko harimo imitwe. Ariko ngiye twasenganye wa mamaturo. Ngaho rureme. Umuntu umeneno. Reka mbabwire. Ndababaye mu mutima. Gusa nyine zirangiriye habyo rwose. Ushaka ikindi kintu ukora nuza ushaka utundi tuntu twiza turyoshye pani ibintu byo kuza gukura umuntu umutima. Gukomeretsa. No ntago ari byiza. Ntago ari byiza ngira ngo nawe hagira n'undi muntu byumva yishyire mu mwanya wanjye. Uri nkanjye ni iyi reaction wagira. Ni icyo kintu wakumva mbere umuntu akubwiye ibyo bintu byose. Kandi yanambwiraga izo fact koko mva ni ibyo biranashoboka. None se nubwa mbere namukora prank kiramo n'amazina y'abantu twabanye. Kumugana abo bantu bose babaga barambwiye ngo Carine ararukubeshya. Sinzi ikintu bagenderagaho. Sheri ngo reka dusezera abantu sibyo? I love you. I love you. Bye. Guys, mwakoze kutureba. Dona akagaruka mboheze mudukurikire kuri Instagram ahantu hose. Sheri wanjye bungiye gukora kamera ubundi mukubita umutomo. Prank yongera zemere. Haleluya. Amina. Giye banyita pastor umukozi w'Imana kuvuga. Nishurije abanyabyinshi n'abandi barara bose nazo. Nindi murara abasita. Naza amazina yabo ndabisubirije nsuje abarundi nsuje abanyarwanda nsuje abanyarwanda abumvisha inyarwanda donc abumva ko nabasuhuje bose ngitangira nanababwira kugira ngo nihagira ibiba bazabyirengere nizo wabasuje wenyine nge nabasuhuje ngo babwira kare ku mutsima hariho mukusha ariko ndakira ndabizi ko biri gushira ndamutuzi ibishire ngiye kuryama nicyo kintu nari nibereyeho ubu najya kuryama isaha imwe indi ngo mbyuke nikorera ibindi bintu nagombaga gukora none yigije amasaha inyuma ntesha umutwe uryame bye naguhonda
guys bari bawumugisha nyine ariko pranka zo muzibagirwe niba yanyuma pe turamusengera kizwe mwabonye ko n'umukozi w'Imana mwereza amaturo yego rure kandi ayo maturo sorry Jeri nakwemera kuba umupasiteri n'ukuri niyo haba hari nk'abantu mwe nari pastor none yaragushije ntago wari pasiteri ntawe bikwimikiye warayoboraga nariyemetsenye wayoboraga fellowship ariko nabugeze uba umupasiteri ibintu byo kwibaba impamvu ko ntasabaga amaturo niba bamutanyitaga pastor ntago nabyemera kubera yuko ibintu byose kubera ko haje ubukene abantu barifuriza mu bantu kurira bwe ko pastor agomba gukira ntago agomba gukena urumva ariko nanone wiku expectinga ko ugiye gutungwa n'abantu how ndabyumva ukore kuko na Yesu yari umubaji di urumva ngo ngiye gukora imbaho yari umubaji hari abarobyi hari kandi bose bakavuga ijambo ry'Imana mushaka imirimo mukora ubundi muntu no kubwiza ariko haleluya amen bye amen bye umukozi w'Imana akavuga kandi ngo mwamungoze mu mutwe nukuri Imana hari abantu babigize umwuga akaguhamagara akakubwira ngo Imana yambwiye ariko ngo mbere yuko ngo nkubwira ngo nyohereza tekenze tubisengere ngo hereza ngo 200 ngo nguremo ngo amavuta yerayo ngo nguremo ngo nguremo ngo tunguru hari tungurusumu abajya gukaranga ntago nibuka akuzuka aribyo hari umuntu wabivuze byibuka neza niyo mpamvu akuzuka aratipe yari yisonze yashaka ko umugura tungurusumu ubwo yari kuguramo n'inyama tungurusumu ubuki ngwa mure imikoshi ngiye ko Yesu yanyogeje jibya umva nawe utahaye Imana barinde ubungu nyine ngiye kunigagurana n'umuntu hano pranka zodo iyi ni yanyu ningaruka kuri kamera mbona afite agasebe muzamenye ko kavuye iyi niyo yanyuma bye ciao ciao